nduka zabaye muri guverinoma aho perezida Paul Kagame yahinduriye imirimo ba minisitiri batatu harimo na generali Major General Murasira Albert wahoze ari ministre w'ingabo ndi aho Ndirakobuca yateguje urupfu ku abaturage bakorana n'imitwe y'iterabwoba cyangwa se ikorana n'inyeshyamba za FLN ahoze ari umujyanama wa perezida Félix Antoine Tshisekedi Biserere yagizwe umwere Reka tubasuhuze ndetse tubahe ikaze mwese mudukurikirana ku buryo butandukanye kuri Bwiza TV ushobora kudukurikira kuri YouTube ya Bwiza TV cyangwa se ugasura wa eshatu akadomo bwiza akadomo com ahose ni kuri platform ushobora gusanga Bwiza ndetse no kuri Facebook ni kuri bwiza.com ahose ushobora kuhadusanga no kuri Twitter ubwo ni Bwiza News tureka tukwifurize umunsi wo ku wa gatatu mwiza Tuvuga uwa gatatu mutagatifu kuko hari abatagatifu bizizwa kuri uyu munsi tariki 23 ukwezi kwa munani kwezi kurarangiye ku bantu barya amafaranga ubu ngubu batangiye tayari iminsi irindwi niyibura gusa ya ni kiganiro isanzure muri aya makuru y'uyu munsi mu kiganiro isanzure turi buze kugaruka ku kiframe turi buze kugaruka ku mpinduka zabaye muri guverinoma aho perezida Paul Kagame yahinduriye imirimo ba minisitiri batatu harimo na generali Major General Murasira Albert wahoze ari ministre w'ingabo hanyuma turaza kujya no muri Cibitoke cyangwa se mu Burundi aho Ndirakobuca yateguje urupfu ku abaturage bakorana n'imitwe y'iterabwoba cyangwa se ikorana n'inyeshyamba za FLN cyangwa FDLR na FDLR ya ku yindi nkuru turi buze kubwira ko uwahoze ari umujyanama wa perezida Félix Antoine Tshisekedi Biserere yagizwe umwere ndumva ari izo nkuru yari amaze iminsi akurikiranwa ndetse n'abandi banyapolitiki batandukanye mu Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo abo bose bagiye bakurikiranwa bashinjwa kugira imikoranire n'u Rwanda nyine bavuga bati bantu bakorana n'u Rwanda reka duhere kuri iyo nkuru ivuga ku Rwanda n'ubundi kugira ngo tujye tuva hamwe tujya ahandi ego hanyuma perezida Paul Kagame yakoze impinduka muri guverinoma muri guverinoma zasize ashyizeho abaministri bashya bane ndetse n'abanyamabanga ba leta batandatu ni impinduka zigaragara mu itangazo ryasohowe n'ibiro bya minisitiri w'intebe kuri uyu wa kabiri tariki ya 22 Kanama 2023 abahawe imirimo barimo Twagirayezu Gaspard wagizwe ministre w'uburezi asimbuye Dr cyangwa se Dr wa Maria Valentine wari muri izo nshingano kuva muri Gashyantare 2022 hanyuma uwa Maria yagizwe ministre w'uburinganire n'iterambere ry'umuryango asimbuye kuri uwo mwanya Professeur Bayisenge Jeannette wagizwe ministre w'abakozi ba leta n'umurimo n'inshingano yasimbuyeho Fanfan Rwanyindo wari uzirimo kuva 2017 wenda tutararenga aho ngaho turebe kuri aba ba minisitiri tumaze kuvugaho harimo Uwamariya Valentine wari minisitiri w'uburezi mu Rwanda Uwamariya rero we urebye iyo bagiye gushyiraho izi mpinduka baba bareba ese kanaka yakoze iki muri iyi minisiteri yazanye izihe mpinduka ese aho agiye gukomereza arahashyira izihe mpinduka tutari twagera muri studio twabaza tuvuga ko Uwamariya hari ibintu byinshi yakoze muri MINEDIC cyangwa muri minisiteri y'uburezi hari amavugurura menshi yagiye akora harimo abana kurya mu mashuri kurira mu bigo by'amashuri harimo ko haza mu mushahara wa mwarimu ariko si buriya yataza kujya ahubwo umushahara wa mwarimu buriya we ntiwari kuzamuka ko wari umaze igihe uririmba aha ngaha abarimu nibo bazamukumbura bakurikije ku bintu cyangwa se ku bikorwa byagiye biba mu gihe yari abayoboye minisiteri y'uburezi kuko nk'uyu munsi wa none niba umwarimu yaraherukaga kongezwa mu mwaka w'ibihumbi bibiri cyangwa
muri biza 2000 ariko kubwa wa Marie Valente umushahara wa mwarimu warazamutse uriyongera ikindi abanyeshuri ikijyanye ababyeyi na buri rusange nibo bashobora kubivuga uyu munsi wa none umuje wa Maria agiye muri MINEDIC harashyizweho ibiciro bimwe by'uburezi umubyeyi akabaze ngo niba yarishyuraga ibihumbi 200 cyangwa se 500 ku kigo runaka kurabizi niwe washyize wazanye buno buryo bwo kuvuga ngo mu bigo by'amashuri bagomba kwishyura ibihumbi 85 ku bigo bicumbikira abanyeshuri bavuga ati kuma ku bigo by'ama exterieur bigomba kwishyura amafaranga 19,500 mu gihe mbere yaho wasangaga ababyeyi bishyura mu bihumbi 30,000 ariko n'amavugurura yakoze ndetse benshi bazanamukumburaho gabati warakoze rwose waratuvuganiye waradufashije kandi ibintu yakoze byabayeho muri ministeri yarayoboye rimwe mu bintu benshi bishimiye ko ntabwo bavuga ngo ntabwo umubyeyi wari ufite umwana azi yuko ashobora kwirwara nawe mu rugo akabwirirwa ariko umubyeyi akavuga ngo ninanga igihumbi cyonyine ku gihembwe urabizi ko primary abana bose barabagaburisha yaba kuva mu wa mbere kugera mu wa gatatu so uyu munsi wa none ni ibintu byafashije ababyeyi n'ababandi bafite ikibazo cyo kuvuga ngo ntabwo ari buze kubasha kubona ifunguro ryo kurya ku munsi uyu twavuga ko yari ikipe itsinda muri MINEDIC wenda buriya kugira ngo bagukure muri ministeri bakujyane mu yindi nuko ari cyo uba warakoze kigaragara kuko ugibona hanyuma bikaba ugibona nk'abandi bavana muri ministeri bikarangiriraho ngaho ubwo ni ukuvuga ko niba hari byo ari ibitego yatsinzemo ajyanwe n'ahandi kugira ngo abikurikirane imbaraga yagaragaje hanyuma rero hano nk'urugero twagiye tubibona wenda mu minsi yashize muri bamwe mu bayobozi bagiye bakurwa mu myanya ugasanga nk'umuntu yari meya w'akarere bakamujyana ngo ajye kuba gukora wenda ku rwego rw'intara ariko akazi agiye gukora gaciriritse cyane kurusha ka kandi agiye gukora ku rwego rw'intara mbese iba ari demotion cyangwa baba yamanutse hanyuma hari uwo bita Twagira Yezu Gaspari wagizwe minisitiri w'uburezi n'ubundi asimbuye uyu Valentine ubwo ni ukwitega niba nawe hari izindi mpinduka azazana zitanduka ziyongera kuzo mugenzi we yaragize gute yari yarakoze yaragaragaje ahubwo wenda ikibazo kijya kivuka mu uyu munsi wa none hari nk'abantu bavuga bati muri wenda muri sekta ariko n'ubundi uyu Gaspari yarasanzwe n'ubundi ari umunyamabanga wa leta muri iyo ministeri n'ubundi asanzwe azi ibyo bakoraga arabikomerezaho anashyireho n'ibindi wenda narenzeho ahubwo ikibazo kijya kivuka nuko ari nk'igihe umuntu yinjira muri ministeri by'umwihariko hano muri ministeri z'uburezi no muri y'ubuzima ni hahantu umuntu yinjira akavuga ati nanjye nzavimo bagira ikintu bazamvuga so ugashyire ibuye ryifatiye ibuye ryanjye umuntu uzagiza byanditseho izina ryanjye ngo minisitiri kanaka waje muri ministeri y'uburezi yakoze ibi ngibi so ibyo ngibyo ugasanga rimwe na rimwe biri buze kwa affectinga ya education uyu munsi wa none bavuga ngo iri hasi uretse ko nta nubwo ari ukuvuga ngo kuko uyu munsi wa none ni umwana ashobora kurangiza primary atazi gusoma ni ikibazo gikomeye reka tuyo umuntu akarangiza kaminuza atazi kwandika ibaruwa isaba akazi atabasha kwicara ngo yandike ibaruwa isaba akazi ugasanga ni ikibazo gikomeye cyane iyo urebye buri wese hari ikintu abashaka kuvuga ngo niba nje muri ministeri y'uburezi bazanyibukire kuri ibi ngibi ya ugasanga ibyo ari nabyo uyu munsi wa none usanga biteza ingaruka mbi cyangwa se bigira ingaruka kuri education ahanini yo mu Rwanda hanyuma mu zindi mpinduka zabayeho ni uko Major General cyangwa General Major Albert Murasira wahoze ari ministre w'ingabo yagizwe ministre ushinzwe ibikorwa by'ubutabazi yari amaze iminsi nta mirimo izwi afite nyuma y'uko yashobora kuba yari yicaye arimo kuruhuka yego afata katamor kugira ngo azabone uko ajya ku zindi nshingano neza urabizi ko kuri uyu mwanya yari ariho yasimbuwe na Lieutenant General Mubaraka Muganga ku mwanya w'umuyobozi w'ingabo
hanyuma ntagari murasira gusa hari muzindi mpinduka obita Rwigamba Eric yagizwe umunyamabanga wa leta muri ministeri y'ubuhinzi n'ubworozi yasimbuye Dr. Musafiri Defense wari muri izo nshingano kuva muri Kanama umwaka ushize. Kizere ko hari ibintu bigiye gukemuka mu bijyanye n'ubuhinzi b'abaturage birwa bavuga bati umunsi wa none kubona ifumbire cyangwa se kubona urabona uyu munsi wa none umusaruro w'ubuhinzi waragabanutse cyane ariko nanone tutibagiwe ko habayeho impinduka mu bijyanye n'ikirere hari igihe n'izo mpinduka zishobora kuza ariko ugasanga muri iyo ministeri nta buryo bashyizeho bwo guhangana nazo kuko nk'urugero ntabwo bayobewe ko hazabaho igihe cy'uko izuba ryaza ugasanga nta buryo bwashyizweho n'abavuge ngo hazakinirwa imashini zizuhira ako hari hamwe na hamwe iyo ugiye kwitegereza usanga nk'ahantu hari imashini zabugeneye zigenda zikoreshwa wenda ahubwo bavuga ko ari nkeya ariko wenda zishobora kongerwa ariko iyo sisiteme yo haraho nabonye ikoreshwa ahubwo wenda agomba kuzana ibindi bintu bishya akavuga niba koko ibihe byarahindutse turahangana nabyo gute sibyo hanyuma na bya bindi urabona hari igihe imyaka bazana amafumbire runaka ugasanga abaturage ntago bayabonye bose bazana amafumbire meza agiye atanga umusaruro hari nibyo bita ngo harya ni ubutubuzi bw'imbuto ugasanga bazanye nk'imbuto yera mu Bushinwa bavuga ngo bagiye kuhinga mu Rwanda kandi ikirere cyo mu Rwanda cyase kirimo batabanje kwiga isoko kwiga tere neza ugasanga ibyo nabyo ni ikibazo gikomeye hanyuma hari Claudine Uwera we yagizwe umunyamabanga wa leta muri ministeri y'ibidukikije Janine Munyeshuri agirwa umunyamabanga wa leta muri ministeri y'imari n'igenamigambi ushinzwe ishoramari rya leta no kwegeranya imari naho Sandrine Umutoni wari umuyobozi w'umuryango Imbuto Foundation kuva muri 2016 agirwa umunyamabanga wa leta muri ministeri y'urubyiruko ugaje kwa aje kungiriza aho bita utuma twishima amufashe kugira ngo urubyiruko rugere ku nzozi zarwo hari urubyiruko rurimo kurira ruvuga ko rwabuze akazi naho zimbibona no muri Rulindo umuyobozi w'akarere akeka niba nkibeshya avuga ko urubyiruko rwose ngo nawe yemera yuko urubyiruko rwo mu karere ke rufite ikibazo nta mirimo rufite avuga yuko 40% ngirango na rimwe kwijana ibaze kuba urubyiruko wenda mu karere kamwe 41% boss badafite icyo bakora n'ubuyobozi bubyemera urumva yuko hari ikibazo gikomeye iyi ministeri rero uyu state minister uje kungiriza utuma twishima agomba gukora akazi gakomeye cyane ya agomba kurandura ibibazo by'ubukene ngo urubyiruko rujya kwaka inguzanyo muri BDF ugasanga barasiragizwe cyangwa ntibazibone hano usibye rero ba ministeri bashya abanyamabanga ba leta umukuru w'igihugu yanashyizeho abambasaderi b'u Rwanda mu bihugu bitandukanye ndumva reka ariko hano hariho aba barimo Major General Retired Dr. Charles Rudakubana wagizwe ambasaderi uhagarariye u Rwanda muri Angola na Margaret Nyagahura cyangwa Nyagahura sinzi wagizwe ambasaderi uhagarariye u Rwanda muri Hongiriya Ingabire Assumpta we yagizwe umuyobozi mukuru w'ikigo gishinzwe kurengera umwana naho Umutoni Gatsinzi Nadine agirwa umuyobozi mukuru w'urwego rushinzwe kugenzura iyubahirizwa ry'uburinganire hagati y'abagabo n'abagore n'iterambere ry'igihugu aha ngaha rero agomba afite akazi kenshi ku bijyanye no kugenzura cyangwa se aje kuhangana n'ibibazo by'abagabo cyangwa abagore usanga umwe no minsi barimo baritana ba mwana umwe akavuga ati wowe bagushyize hejuru ngewe ni bundi hasi bamwe bakumva ko bari ari abagore basigaye bagenda bakarara mu kabari bakavuga ngo ni uburinganire agasanga umugabo arava mu kazi niwe usigaye ateka nubwo bose bagomba kubifatanya ariko ugasanga aravuga ati ni uburinganire ngomba kugenda nkanywa icupa nkataha saa saba z'ijoro
nkazo nkazo nijoro nanjye ndi umugabo dukomeze ku yindi nkuru ya reka dukomeze ku yindi nkuru mu Burundi kiri kuvugwa mu minsi yashize twagiye tugaruka kuri bamwe mu bantu batawe muri yombi muri komine Mabayi aho bari bakurikiranwaho no gukorana n'imbonera no bakorana n'umutwe wa FRN ibyo ngibyo rero leta y'u Burundi yagiye ifata bamwe mu bacuruzi ndetse hari numwe mu bacuruzi hari mu gihugu cy'u Burundi uherutse kwicwa bikavuga ko yishwe n'umutwe wa FRN nyuma yuko yahawe amafaranga agera kuri miliyoni 15 z'amarundi kugira ngo ajye guhahira bamwe mu basirikare cyangwa se mu nyeshyamba z'umutwe wa FRN uba mu ukorera mu ishyamba rya Kibira ariko uyu nguyu akanga kuza kwishyura cyangwa se gutanga ibyo yari yemeye ubu ngo rero ndira ko buca yateguje urupfu abaturage bakorana n'inyeshyamba z'abanyarwanda ministri w'u Burundi Lieutenant General de Police Gervais ndira ko buca yamaganye imikoranire bamwe mu baturage bo muri komini Mabayi bafitanye n'inyeshyamba zo mu mutwe wa FRN abihanangiriza abasaba kwihagarika ndira ko buca yabigarutseho kuri uyu wa kabiri ubwo yarayoboye inama y'umutekano yamuhuje n'abaturage biriya komine iherereye mu ntara ya Cibitoki inzego z'ubuyobozi ndetse n'iz'umutekano Komine Mabayi isanzwe ikora ku ishyamba rya Kibira rimaze igihe ryarahindutse indiri y'imitwe yitwaje intwaro by'umwihariko wa FN rwanya ubutegetsi bw'u Rwanda mu myaka yashize uyu mutwe wakunze kugaba ibitero mu majyepfo ndetse no mu burengerazuba bw'u Rwanda uturutse muri ririya shyamba ndetse nyuma yabyo abarwanyi babo bakongera kurirengeramo nyine n'undi niho bahitaga basubira Usibye kugaba ibitero mu Rwanda FRN inamaze iminsi mu mirwano n'ingabo z'u Burundi ku buryo kuri ubu umutekano utifashe neza imabaye ndirako buca ubwo yari muri ya komini yagaragaje ko hari abaturage ndetse n'abayobozi bakorana n'inyeshyamba za FRN yise inkozi z'ibibi yavuze ko abo bakorana na ziriya nyeshyamba barimo gukina n'umuriro ministri w'intebe Gervais ndirako buca kandi yihanangirije abakorana na ziriya nyeshyamba z'abanyarwanda camarenga yuko abo bizajya bigaragaraho uko bakorana nazo azajya bicwa bazajya bicwa mu mvugo yuje umujinya mwinshi yabuye abaturage agira ati mufite ibyago byo kuba mwashingura abantu 300 icyarimwe ntituzemera ko abasirikare bacu bakomeza kwicwa yakomeje agira ati ni kuyihe mpamvu mufasha bariya abantu niba bafite ibyo basaba nibaje kubisabira muri kirya gihugu bwavuga mu Rwanda hanyuma babihererweyo bashobora guteza ibindi bibazo bikomeye birenze uko mubitekereza urumva hano ubwo ministre w'intebe w'u Burundi yanaburiye abayobozi bishoye mu mikoranire na ziriya nyeshyamba abamenyesha ko agahuru kimbwa kamaze gushya yunzemo ati aba bose ni ukubegeranya nta numwe usigaye bakajya kuryama mu mpimba ubwo nimwe muri gereza ya mpimba hari mu Burundi yego muri gereza zikomeye mu Burundi kuri ubu leta y'u Burundi nkuko ndira ko buca yabitangaje irateganya kubarura abanyarwanda bose abanyarwanda bose babarizwa muri komine Mabayi ikabohereza mu gihugu cyabo uyu muyobozi kandi yasize akumiriye abaturage kongera gusubira mu ishyamba rya Kibira nk'imwe mu ngamba zo gukumira imikoranire yabo n'inyeshyamba ndagira ngo uyu munsi wa none ni ikibazo gikomeye cyane urumva ko ukuba u Burundi bwagaragaje cyangwa se mu minsi yashize wasangaga nyine busa naho nta kintu kijyanye n'umutekano w'u Rwanda ari ntibindeba ari ntibindeba amaboko ari mu mufuka ariko bashaka kuba babivugaho so ndukwa ngo urumva ko uyu munsi hari impinduka zirimo kuba ku mibanire y'ibihugu byombi urumva ko ari ibintu byiza ndetse bizafasha no mu bundi buryo butandukanye yaba ku migenderanire y'impande zombi noneho kuvanga na ministre urumva ushinzwe uyu mutekano ari we wanagiye abigarukaho urumva ko bafite
bafite igisobanuro cyane gikomeye. Nibigaragara wenda yuko n'abagiranye ya hafi n'abaturage cyangwa se n'abayobozi wenda bo mu nzego zo hasi bashobora kuba bakingira ikibaba ino mitwe ya FLN. Ariko ugasanga wenda nk'aba bo hejuru batangiye kumva uburyo ki umutekano niba ukubungabunze umutekano wa mugenzi wawe na ubungabunze wawe. Urumva rero nicyo hano yagiye agarukaho, ariko yongeraho ati rwose uzagerageza gufatwa mu kwicwa. Iyo yashyize amakano ko kwica rero n'uwari ufite uwo mutima wo kubitekereza ibyo byose bihita bimuvamo akabimira bunguri. Gusa nanone wenda icyo twagarukaho yavuze ati aba bantu ba FLN niba bafite icyo bapfa bajye kuvugana n'igihugu cyabo. Ariko nibyo, niba uyu munsi wa none bari mu mashyamba, ntabwo kuba mu ishyamba cyangwa se uyu munsi wa none ntabwo uburyo bwiza bugezwe bwo kugaragaza ibibazo byawe. Si ngombwa ngo ujye mu ishyamba ujye kurasana kurasana ya uzarasana upfe cyangwa se burasana nabo bapfe. So icyiza cyangwa uburyo bwiza bwo gukemura amakimbirane cyangwa se no gukemura ibibazo n'uburyo bw'ibiganiro. None se kugira ngo FLN cyangwa se iyi mitwe yose yitwaje intwaro cyangwa iterabwoba kigize gutya ikavuga iti turarambika hasi ibikoresho, sibyo? Tuvuge rega buriya n'urugero buriya na FDR cyangwa ni FLN bavuze bati turarambika intwaro hasi tuze mu gihugu dusaba imbabazi abagize ibyaha bakora babibazwe hanyuma ubundi tuze twubaka igihugu cyacu. Ntabwo ibyo ari ibintu bigoye cyane kuko leta yabyanga. Icyo igikenewe ni uguhuza imbaraga, guhuza ibitekerezo, kuko nubwo bari muri ariya mashyamba ibitekerezo byabo birakeneye kubaka u Rwanda, kuko u Rwanda ni igihugu cyabo cyababyaye. Kuko uyu munsi wa none urarusenya, niyo warufata uruvanye muri ibyo bibazo uzatangira kuri zero. Kandi ikindi ni sinekeza ko hari umuntu wakishimira kubona ikiremwa muntu gihungabana. Reka tuve kuri iyo nkuru tujye kuri Fortuna Biserere warufundwa azira u Rwanda yagizwe umwere. Ni inkuru yagarutsweho nayo ku bitangazamakuru byinshi cyane bitandukanye, nyuma y'uko benshi bavuga bati ibi bintu Fortuna Biserere ntabwo azabicika. Ukurikije uyu munsi wa none uko umwuka wifashe cyangwa se uhagaze muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, kubona yuko muri iyi minsi abantu benshi bagaragaza ko bafite isano cyangwa se aho bahuriye n'u Rwanda barimo gutabwa muri yombi. Uhere ku kuri Mwangashushu ugeze kuri Biserere nawe watawe muri yombi icyo gihe azira kuba afitanye nyine iyo mikoranire ya hafi babamushinja avuga ngo baba bakorana. Ni ibintu bigiye bitandukanye kumva ko hari akantu gato gusa cyangwa se no kukagushinja atari nako byose birashoboka. Hanyuma hano urukiko n'ubundi rukuru rwa Kinshasa rwagize umwere Fortuna Biserere wabaye umujyanama wihariye wa perezida wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo Felix Tshisekedi mbere y'uko atabwa muri yombi akekwaho kugambanira igihugu binyuze mu gukorana n'u Rwanda nk'uko babivuga. Uyu munyapolitiki yari yaratawe muri yombi mu tariki ya 20 Mutarama 2023, ni ukuvuga yari amazemo amezi hafi 8 nyuma yaho atangarije umunyamakuru witwa Alain Foka ko u Rwanda na RDC byari byarumvikanye ko bizabyaza umusaruro amabuye y'agaciro mbere y'uko umubano uzamba. Nese ubu kuvuga ibi ngibi nibyo byari gutuma atabwa mu mvuto wa mugani w'Abarundi. Ahangaha nyine ni bya bibazo tudora tugaruka ku kantu gusa, kuvuga icyo kintu gusa ariko nawe. Aho ngaho nawe ni urucabana, nawe niyo waba utari umucamanza, aho ngaho ushobora kuvuga uti Biserere itahire. Kuko ngo ni bya bintu duhora tugaruka uyu munsi wa none muri politiki usanga harimo ikibazo cyane mu mikoranire cyangwa se muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Uyu munsi wa none kuba uvuga ikinyarwanda cyangwa se ubasha kugira communication n'abantu bo mu Rwanda, icyo gihe bahita bagufata nk'umwenyine.
umwene igihugu cyangwa se kuba ukomoka mu Rwanda nyine ukaba urimo kugambanira igihugu cyabo. Ari naho hangaha biseye n'ubundi yarakwicanye ibyo bya bitatu birimo icyo kugambanira igihugu, kubangamira umutekano w'igihugu no gutangaza amakuru atari yo. Mbese cyo yavugaga hariya ku bijyanye n'amabuye ntago ayo makuru ngo yari yo yari ibihuha, hanyuma yafunguwe by'agateganyo mu kwezi gushize. Umunyamategeko we witwa Jean-Claude Muringenya cyangwa Muringenya kuri 2022 kanama 2023 yatangaje ko umukiriya we yamaze kugirwa umwere kubera ko habuze ibimenyetso bimushimangira ko ibyaha yarakurikiranyweho yabikose. Maître Muringenya yatangarije Jeune Afrique ati mu bijyanye n'ibyaha iyo urukiko rugize umuntu umwere ni ukubera ko ruba rwabonye ko ibimenyetso ku byaha yashinjwaga bitabonetse. Niko byagenze rero ku mukiriya wacu. Hanyuma nta mahirwe ahari yuko Bisele azasubira mu nshingano yahozemo nk'uko yamaze kugira gute. Yamaze gusimbura. Ubwo ni ukuvuga ahubwo cyangwa se no kumuta muri yombi wasanga ari uburyo bwo kumukura ku mwanya. Kumukura ku mwanya. Urumva niba bagufunze icyo gihe niyo ariko gusa ntekereza ko abafite uburenganzira bwo kuba yakongera biramutse ari ahandi. Urumva niba umwanya we waramaze kujyamo undi muntu biragoye, ni ikintu kigoye cyane. Cyakora wenda igishoboka ashobora gushakirwa indi mirimo n'ubundi mu muri nadashakirwa indi mirimo ntigisobanura ko bashakaga kumwikiza bamukure kuri uwo mwanya. Byose ni ibishoboka. Numva twasoreza ahangaha ariko tukareba abantu bangahe dusuhuza. Hari abantu batwereka ko badukurikira mu kiganiro. Ikindi dushimira abantu bakanda kuri like, ushobora kutandika kuri comment ariko ugakanda kuri like ukavuga uti ndabakunda, katwereka yuko turi kumwe. Ni ibintu by'agaciro cyane no ku bantu bibuka gukora share, ugasharinga ikiganiro ukagisangiza abandi. Byose birimo rwego rwo kudufasha kugira ngo abadukurikira babashe kwiyongera ndetse turusheho kunoza ibyo tubakorera. Ikindi bakibuka no gutera inkunga Bwiza TV ndetse na Bwiza.com kugira ngo ibikorwa kugenda bibagezaho ibyo tujye tubasha kubagezaho amakuru ku gihe ndetse n'ibindi byinshi cyane muzifuza ko mwabonera ahangaha. Reka dusuhuze Chris Jen na Heritier Rudatsikira, Singleto Jojo, Karangwayire Epiphany na hari undi witwa HGGGS. Biragoye cyane. Umunyamerika, Umunyamerika twungutse. Sinzi wenda sacho ko nabisomye nabi. Na yandika n'ururimi hano. Yego, hanyuma tujye kwa Singleton, tujye kwa Xavier, tujye kwa Marie Goletti twamusuhuje. Ariko kuko nta muntu tujye tubona. Nta mu subscriber cyangwa umukunzi wacu twahita wariho n'uwo wita Olivier cyangwa Jean-Claude. Kandi ayo niyo mazina atajya akunda kubura muri sosiyete runaka. Ntabwo ndabona Olivier cyangwa Jean-Claude. Niba haraze kudutera akamu. Haraze kudutera akamu. Reka tubashimire mukomeze kugira ibihe byiza. Nitwa Niyobongiyo David. Nanjye ni Freddy. Icyumweru. Nanjye ubwo ngo icyumweru. Bakomeze bagire icyumweru n'ubundi cyiza. Cyiza.